Ndumiwe pe. Fata vuba, hariho n'agandi makariso menshi menshi, no munsi y'indarura harimo n'agandi. Uburyo wambwira ngo mfate Harimo gutya. n'ayandi. Jesus, Jesus, Jesus. Bo umugore wanjye yapfuye muzatsenda rimwe. Bo nyine ntabwo twabigenza. Umugore ari kubyuka yiryamiye, umugabo akabyuka akajya gutekera abana igikoma. Jesus, Jesus. Araye agatata we. Araye we agatata we. Birakureba, ntabwo ndi kumva mfite stress, kambe ngiye kuryama. Itangazo! Waba uri Umunyarwanda uri mu gihugu cyacu, itegeko ry'ubuhamwe n'uburinganire ryahindutse. Ubu ngubu nta murimo umugore ajya arakora. Umurimo wose umugabo yakora n'umugore yawukora. Niba umugabo yabyukaga yiryamiye, n'umugore ajya arabyuka yiryamiye. Ubu ngubu umukobwa ari kujya mu gisirikari, umugabo akajya kuri mana afasha. Umugore ari kubyuka yiryamiye, umugabo akabyuka akajya gutekera abana igikoma. Jesus, Umugore Jesus. yubaha umugabo hari uko bakize, akagusuzugura. Sha, aho ako gacupa k'uri kunywa kano kanya, nanjye njyewe urabura uko ukanywa. Urabura uko Ubu ukanywa ngubu ibiki? Nanjye kugenda, ubu ngubu haje iterambere. None ririya tangazo ryo bavuze uraryumvishe? Iya. Cyane. Uhagaze kuki? Umva, niryo tangazo. Tuzamenya ngo ari njye nawe ninde mugabo. None kandi njye ugiye kuba umugabo. None uraryemeye, Kugenda rya tangazo wifashe. uraryemeye? Sahizi turi kuvugana, ninjye ugiye kujya mu kazi, nzange wameshe, wakoropye, wameshe na yari amakariso na yari Ariko mana, ndumiwe pe. Fata vuba, hariho n'agandi makariso menshi menshi, no munsi y'indarura harimo n'agandi. Uburyo wambwira ngo mfate Harimo gutya. n'ayandi. Nzanga wameshe nawe uriya mwana nziza ku buriri, nzanga wamuhinduriye ishangi. Ndakundi two Nta twabikora. magambo mfite. Buriya buringanire two twabwirengagiza. Nzange wayimenya, kariya kadobo nzange wakamenya. None ariko uriya mwana we ndonda mu bindi. Mumubinde. Data we. Wewe muko uraho? Ntabwo ndi umugore. Ndi umukobwa, ntabwo ndi umugore, ntabwo ndi umukobwa. Nyine ndebye bo umugore wanjye yapfuye muzatsenda rimwe. Bo nyine ntabwo twabigenza. Urebye izi mirima zose turi kubona hano, utukana ugutuza hano nisanze. Nayo ari amazu si? Wowe none tukabana uzaba umukire. Ubu ngubu ninjye wabaye, ubu ngubu ninjye wabaye umugabo, guca ngiye mu kazi. Umugabo. Umugabo wanjye ari guteka, ari koza ibintu, ari kumesera n'amakariso, wowe se wabikora? None kumva tuvuye kuri ibyo, wanyemerera tukibera abase n'abasusu? Jesus, Jesus. Ushaka ko mutungana n'umugabo wanjye, ubu ngubu niwe wabaye umugore. Niba ushaka ko mbatungana, uze mugende, ndahakibazo. Niwigorowe urakagwa mu nyanja y'uburutse. Mana yewe, ibi ni ibyago gusa. Ubwo si Imana ririya tegeko ni Imana yaryemeye koko? Bya bindi wabyubahirije weho, mama miyo sinyorite, Rubavu twatarana uri gukuburamwa. Wandeka ko nzi ibirambaho, imyaka 25 bari gufunga umugabo wanze gukora inshingano z'umugore yakoraga. None imyaka 25 njye nazemera? Ko njye biriya ari uko banyishyuye kugira mbikore. Jesus, Jesus. None se wowe kujya kumotsa birumvikana, ariko njye reba mw'iyo basi n'amakariso. N'amatutiya se? Ni njye uri kuyamesa njye nyine. Ziko n'amakariso uraje yamese. None njye ikintu kimbabaje kisumba n'ibindi byose kiri gutumye njye nangika n'indege. Mama miyo sinyorite. Ariko man, njye ikintu kiri kumbabaza ni ukunda umugore wanjye nabyukaga nigaramiye, ngabyuka ndi kunywera agafanta, kubera ko bavuga imirimo twakoraga ngo zirasimburana. Umugore wanjye agiye kuzajya arabyuka yigaramiye ari kunywera agafanta. Wa mwana yabaga ari ku bindi bishangi, ni njye ugiye kuzajya mu bindi bishangi. Kugira urakabona amapfusi y'umwana. Byarangiye, ntanabitangiye. Rahira. Ariko mana we. Koko se urakomeje uri gukubura? Kanzeme se nibwo urabyemera nawe, nejo ukabibona ukazajya uricuza, ukavuga ati ibi bintu bibagaho cyangwa ntabwo bibagaho. He. Noneho Wowe wewe nibyo uri twebwe kwivugira. hano batubwiye Wowe ngo nibyo- umugore ngo agiye kuzajya akora imirimo zacu. Mwebwe ikintu kizababaho, kubera ko iterambere rigendaga ririyongera, umugore Jesus, Jesus. muzabyemera ariko batera inda. Mva gereka nkubwire, ni uko banyishyuye, biriya ntabwo nabikora. Umuntu Wareka w'umusore. kunzeka, wareka kunzeka. Ajya umusore nkanjye nkataba amakariso y'umugore? Wahora niki none kujya kurya imbungura imyaka 20 n'ingahe Ngo muri 20? gereza wabigenza ute? Iyo natazanye umugore si uko kari wo muto. Nawe ako kanyoni kakazasaza katarebye iwa mugabo. Ariko mwana we, ibi bintu byawe uba utangiye. Mva rero, reka ngiye nkwereke. Ubu ngubu umuti ni ukujya ndajya kunyogota abana, uwo nteye inda akanzanira Uzongera umwana wanjye. kwimutera irahise kari uzagira gutera inda ko babibiriye byose. Uzongera kubona ku mugore uhetse umwana ni mu gitabo gusa uzongera kumubona. Ubu bagabo ntibage kuzajya baraheka abana, bazahora baraheka abana. Umva, bazasaza barweka abana. Kongera kubona umugore uri konza n'amabere arge barayadutera. Si wa kano kagongo kawe kaheka umwana? Nzajya ndamuheka pe. Ahubwo nyine reka nakubwire, taha umugore wanjye utasanga uri kungomesha ndingora akazi kanjye neza, ugasanga arakurengeje buno yabaye umugabo he. Umugore si yandenze ama. Wava muri urwo rugo ko ngiye ibyo bitandebuka, ukareka kunyicira akazi. Ubwo iriya basi uramfasha kuyimesa bire mu Mugani, ndi kubona wabaye serere kanigenda, ariko ubwo ni ubu bwamwa njye niyo nama nakubwira. Wandekera ububwa bwanjye wowe kuzabubwira bufite n'umurizo. Reka nigende. Wowe uzagira ububwa bufite n'umurizo uri kwama. Mukanya urabireba. Sindi gukubura. Jewe noneho ngiye Wowe kunyogota uzagira abana woweho batazaza kubibona. Uzajya uramwoza umubiri. Oya, itonde, ngiye nkwereke. Wowe sinabwo ugiye kumesa ibishwangi by'umwana. Dari ibi ga data we, kanimesere n'utwenda pa, ndi kubona ndakunda. Wowe nyuma y'amezi 11 umwaka gwikubisemo, uburinganire n'ubwuzuzanye bakomeje kubushyiramo imbaraga, ngati imirimo twakoraga abagore ngo nibo bagiye kuzikora nk'aho bakoraga. None dore inzoka zigiye kuzaza zirahura zirange nabyimbye akada kubera inzoka. Nimba ari inzoka, mana we, mana we, inzoka zirangije we, inzoka zirandiye we. Amezi 10 inzoka ziri kunye, inzoka ziri kunye. Noneho hano zirakabije we. Imyenda ntabwo usigaye wazimeshe. Gatata we, nari nazimesa gute? Sinukuntu nabaye. Uranyihambira no mu myenda none. None se uko nukuntu nabaye, ibyo buringanire kuko ni uburyo bwangiza. Umva nyine, umva. Data we. Umva. Ewe, inzoka Noneho zirandiye. ubu ngubu ni Mana we, ibyanyu inzoka z'abagabo. zirandiye we, inzoka zirandiye we, inzoka zirandiye. Wabaye iki se kandi none? Ndayifashe, ndayifashe we, ndayifashe, ni butugu, ni butugu. Ega data we. Ega Ntabwo ari data we. inzoka. Umpamagarire umuganga. Muganga? Ega data we. Ntuzi wabaye iki? Ega data, inzoka Ubundi ziri mbere na kunjye, mbere dore ukuntu inda yanjye ntabwo yanganye we. utazimeshe. Dore ukuntu inda yanjye yanganye Ubwo we. se ubonye ko Dore amaboko ukuntu inda yanjye twazigiye yanganye. kumva? Mfate manuke, mfate nicare we, mfate nicare, mfate nicare. Ayiga data we, ayiga we, ayiga we. Wagira amana we, wagira ni umwana uri Ubona kundera bitoroshe amaguru rero we. kanze ngo uhamagarire muganga. Wagira ni umwana undeye akaguru we. Aranoshe we. Ngo Aranoshe we. muganga mubaze uko Ayiwe we, ayiga data we, araje. Aga data we. Halo. Mwana we, ibaze mada, ibaze. Muganga. None se waba wanerandeye inda? Mwana, urebeye sinzi icyo uyu mugore ikibazo agize, ngwino urebe. Ngumuki? Bwangu. Mubwire ni Erega wavuga. niho wabaye umugore. Ega data. Surabe ngenda umugabo nguhereza iposho, singuhereza iposho sinzanga wamesa. Jesus, Jesus. Uyu dusanga ari inzoka. Uyu dusanga ari inzoka. Usanga ari nyine nawe wumve akunda ukaraba yandiye. Aga data we. Yumve. Gatatu nose imirimo zose twaba twarakuranye tukageza Ahubwo se n'aho utabimeshe? tukageza na zina ndazimesa gute? Arega amezi 11 yikubisemo. Ndi kunama umutima gukanye, nakunama nkumva mana wandeye amaguru we. Ego we, inzoka ziranyishe we. Ayiga data we, ayiga data we, ayiga data we, ayiga data we. Mana we, mana we, mana we, inzoka ziranyishe we, mana we. Kanze muganga agiye Akaguru we, akaguru. Kanze muganga agiye Wagira ngo kuza ari kundera gusuzuma inzara. yumve ukuntu uko Mana we, bimeze. mana we, byagenze utaka inzoka ziri kunjya. Mana we, nose ubwo koko nsigaye nda cyangwa babigishije no kuzajya muradutekera nabi? None None ko nabyimbye Ese akada. ubundi si wowe uteka? Njye wari wabona ndi guteka? Si wowe uteka? None se sindekaga ibyo wahashe cyangwa None byahaga nyine- wabiroze? Oya, ntabyo kubiroga. Ni wowe mugabo wabona wenda ni wowe mugore hano muri uru rugo, wabona wanatwite ndawana. Mana we, Wewe mana, ni wowe mana, mugabo. mana, mana, mana. Ubu ngubu turi kubona njyewe inda yanjye ingana Ega data n'iyawe. we, ega data we. Njye mba nagiye mu kazi nkagusigira iposho, sinzi n'ibyo uba watetse. Angera mfate we, angera mfate we, ega data we, ega we, Si muganga. ega we, Buno wasanga banamumbajije. Ega data we. Umva, buri ubwo banyakwe ndi mu murima. Murebe ikibazo cyo afite. Abo kwansara ariko mwiriwe. Twiriwe. Mwiriwe, mwiriwe. Komera muganga. Komera cyane. Muzanzuhuriza abantu. Niba nawe. Ngo pe uraryoshe. Nga dore mu ijuru. Ndebe ndebe ibyo wabaye nawe. Muganga we, inzoka ziranyishe, nimba ari Ntusura inzoka mupima mana we. ahagaze ntiyicare. Mbashe guca. Ega data we. Ndapfuye none. Agatata we, agatata we, Ugeze mu zabukuru. agatata we. Ugeze mu zabukuru. Agatata we, inzoka ziranyishe we. Ugeze mu zabukuru. Aratwite se? Muganga, ngize ute? Ugeze mu Jesus, zabukuru. Ngenda Jesus. twite. Ayiga mana Ugiye we. kubyara, ahubwo ni ukuvuga ngo kanze ngiye nikoze mu rugo, ngiye kuzana ibikoresho tukubage kare, konda wabyara utabazwe. Noze muganga ute? Ubwo ni kino nigise. Ni iki none? Ni igisenyi Data we. Nyine njye kandi Ndabyara bigenze gute? Ajye kuzana umuhoro turebe ibyo ari byo. Ndabyara ngo bigenze. Jesus, Jesus. Cyangwa se bakujyane mu bitaro. Nubagwa nabi urapfa. Mada. Ihangane nyine. Nawe Wanteye inda. Ndayigutera none buno si uburinganire. Izi nizo nyiturano Ngomba kuzigutura ariko. Mbese ni amakariso. Araje we. Ahubwo ndi kumva mfite stress, kambe ngiye kuryama. Ubyare vuba vuba, kanze muganga araje, ubyare vuba vuba. Ndekera n'igikoma ndashonje, kambe ngiye kuruhuka. Maze no kubyara. Ayiga data we. Mana we. Mana we. Ubu ni bwo buringanire uriya mugore yari ari kunkorera. Amezi 10 garashize, inzoka zihora ziranja, kumbi ngo ndatwite. Ibi nibyo bavuze koko, cyangwa muri aka gace kacu abagore bahinze ibindi? Jesus, Jesus. Jesus. Ngo nimbyanga ngo ngiye muri gereza imyaka 25. None dore bagiye kumbaga. God have mercy upon us. Oh my God.